Murakoze. Ndabanza gushimira EAP n'imiryango muri rusange. Nanjye igitaramo niteguye igihe kirekire. Kuko njyewe najyaga nipfitira ibintu nk'ibi ntazi ko bizanaho. Babishyize rero noneho mu buryo bw'imikorere, ubona nditeguye neza. Nifuza kuzashyira ibintu byose nakoze na mbere y'uko iki gitaramo gitegurwa. Bizaba ari byiza cyane. Ngo nyuma yo gutandukana na Irene bihagaze bite? Uko bihagaze nyine like ngena ukundi bihagaze n'ukuntu bibaye bihagaze. Ikindi kuri KIKAS ntabwo sinzi ikimenyetso wenda wabonye kigaragaza ko umwana ki, ariko hari inshuti yitwa Claude, ni umwe mu bantu bakorera KIKAS. We ni inshuti yanjye rero sasobanuye KIKAS yose ko yo ni lebo. Tuba twazanye rero abari kumfasha muri bimwe byanjye bigiye bitandukanye, ibindi byo kujya i Burayi cyangwa byose ikintu cyatujyanye i Burayi ni cyiza. Imana ibyo yadufashije twagiye tugakora ibintu byatanje. Akoze. All right, so Joseph.